Muhaye ikaze kandi agushimiye wowe udahwema gukurikirana Umuco Wacu TV. Njye uri kumva kuri mikoro ndeba ry'inyonza bashirangabo. Muhaye ikaze. Nkuko turebera hamwe ibiganiro bicukumbuye ku muco n'amateka by'u Rwanda kandi bisesenguye ku bushakashatsi tugenda tubakorera hirya no hino butandukanye. Mu nkundiro uyu munsi tugaruka ku kiganiro kivuga ku mateka y'u Rwanda ariko twibande ku bamisiyoneri baje mu Rwanda. Bwa mbere mu Rwanda umusoneri wahaje bamwita Richard Kandt. Richard Kandt yavutse mu mwaka w'1867 avukira mu Burayi mu Budage. Yari afite impamyabumenyi ku rwego rwo hejuru rwa dogiteri kubera yuko yari dogiteri mu bijyanye n'ubugenge n'ibinyabutabire. Richard Kandt ni umwe mu bamisiyoneri bazengurutse East Africa kubera yuko yagize umwanya uhagije wo kugenda asura buri gihugu haba u Rwanda, u Burundi, Kongo, Tanzania agenda bicamo yitonze. Kandi Richard Kandt yari umushakashatsi ku bijyanye n'ibinyabutabire kubera yuko numwe mu bashakashatsi bavumbuye isoko ya Nile muri Nyungwe. Kubera yuko nta muntu wari wakamenya ngo Nile ni ibiki, ese Nile yamara iki, ariko Richard Kandt niwe wa mbere wagize uruhare mu kuvumbura isoko ya Nile. Ikindi, Richard Kandt ni umwe mu bashakashatsi batangiye kubyaza umusaruro Lake Kivu. Kugira ngo ibyo bisobanukirwe neza, hari mu mwaka w'1899 nibwo Richard Kandt yatangiye gushakashaka uburyo yabyazamo Kivu umusaruro. Ikindi kandi wamenya kuri Richard Kandt ni umwe mu Badage bageze mu Rwanda bwa mbere kubera yuko yahise ahatura ndetse anagira uruhare rukomeye cyane mu ishingwa ry'umujyi wa Kigali nk'umurwa mukuru w'u Rwanda, kubera yuko byari bisanzwe yego Kigali ari umurwa mukuru w'u Rwanda, ariko Richard Kandt ni umwe mu bashakashatsi bagize uruhare rukomeye mu ishingwa ry'umujyi wa Kigali kubera ko we yari abasobanukiwe ibijyanye n'iterambere ndetse nuko imijyi yatezwe imbere. Njye wumvaga kuri mikoro ndiba ry'inyonza bashirangabo, ndagushimiye. Nibyo wamenya kuri Richard Kandt nk'umumisiyoneri waje mu Rwanda bwa mbere w'Umudage. Wowe udahwema gukurikirana Umuco Wacu TV n'ibiganiro byiza kandi bicukumbuye ku muco n'amateka by'u Rwanda tukugezaho, ndagushimiye.